Uza kubona ukabona ncitswe nkoze kuri beriri. Ndaba mfite urugero rwiza rw'icyamamare na balancing. Urabona ririya ririya barikozeho riri balancing. Uburemere bwaryo waburebera muri balance. Neka gukorereho. Oya, nige nagiye. Hakwamuretse gakoraho. Kwiyamyengira uko ngenda. Oya, ikoreho sha. Aha, oya. Hari uwo mu modoka. Nukwe. Hari uwo gusimbiza amabere. Hari ikibazo se ariko bariye. Barangije. Abarishije hiti nyine. Barangije. Bamukubita isutiya. Buri muntu muramisha ikintu kimushimisha. Bamaze kubona ko ibere riri mu isutiya ribangamye, bakuramo isutiya barazimukubita. Kandi umukobwa wamukubise isutiya bro. Ni nawe uriya mukobwa yasimbije ibere. Amakuru urayafite neza. Kandi umuvandimwe nawe ku bagore ruraca imbisi. Yese za Uganda. Atajyayo. Atajyayo. Ese gutwika nawe tuzakomeza dushutinga. Tuzaba dushutinga. Amakuru wari ufite. Rukumva. Ese avuga ati tuzaba dushutinga. Aravuga ati tuzashutinga ubutaha. Abakate video ya Bruce Melody amanuka ajya mu basajya aravuga ati aba bana ni sawa. Yes, bakunzi ba Feza TV show. Reka tubasuze cyane. Mwe mwakoze subscribe, like na comment. Murasharinga, mutere like. Komanteri zabo. Aba bantu bambaye bate. Ariko nanone nicyo kintu nibaza, twaje twiteretse muri aka kanya noneho mutumenyere kuri Shiro, ariko noneho twaje kuri Feza. Ariko hari ikintu ndi kubona, aba bantu bambaye umutuku n'umukara. Mutere comment ibisobanuye iki? True love. True love. Yeah. Ariko shayo umukobwa nawe ni icyuma. Umwana nashotorana. Ai. Ai. Yiwawe. Nukomeze mwa. None se bisobanuye iki? Umukara n'umweru. Sobanuye. Haya siyo kuri Saint Valentin siho babyambarara? Oh. Ni ibintu byahuriranye. Byahuriranye. Ahantu muturutse mwaretse kutubeshya. Byahuriranye biraho. Kandi uyu munsi turi kuwa mbere. Ukumva uvuye mu ka weekend. Ntago nkunda gutindana nawe kubera ko ndi inzobe musiga inzobe. Inzobe muse. So musiga inzobe. So yes, reka rero dutangire. Jewe ndi Alpha nyawe, uyu ni Aisha. Ni nako bimeze. Fata amakuru mama mukobwa. Ariko mama kikobwa. Ariko abantu nta muntu wakubwira ko ufite iminwa myiza. Barabimbwira, bamwe barabivuga abandi bakabaka. Ese bashingira bavuga ko ufite iminwa myiza? Ku mabere meza. Ko ari minini. Ari minini. Ese ari minini biba bisobanuye iki? Amabere meza. So wajureka kuvanga ibintu. Wowe uravuga ibyo ukunze cyangwa n'abandi bavuga ibyo bakunze? Ndavuga icyo mbona mbere. Buretse nakubajije kuki abantu bavuga ko ufite iminwa bahera he nyine biba bisobanuye iki? Baba bafite ibintu by'irari none se ubwo urumva wamenya ari yego. Keza kariguru. Ndagira ngo ugire ijambo uvuga ku muntu wakubwiye ko ufite iminwa minini myiza. Afite satani. Afite satani. Guko. Afite satani iteye ubwoba sibyo rata. Iminwa ye yaragutatse. Iminwa ye hari abantu bakwiye kugira kuyibona. Ariko hari abantu bakunda iminwa minini. Bakunda umukobwa bakurikiye iminwa minini. Hari n'abakunda imitoya. Ukunda umuntu cyangwa ukunda umunwa we? Mubaze. Yewe se umunwa nawe ukunda gute? N'undi muntu. Okay. Alpha ni nk'ikihe kintu ubona cyiza kuri we? Murebe. Ikintu cyiza kuri we mumurebye. Ni mwiza. Oya, kimwe cyiza ububonera. Nkuko umuntu yakubwiye ngo umunwa Wabumba umunwa. Wabumba umunwa. Umutwe mwiza. Umutwe mwiza? Umeze nk'idegede. Nk'igihaza. Igicuma cyeze nabi. Cyegereye igiti. Igicuma cyagonze igiti. Aisha icyo amaze kumubonaho nuko akunda gushyiramo utuntu nanone tutari turi. Yarambwiye ngo ibi bintu by'imicongo ngo ntago ari by'abantu ngo ni bya ba basore ngo bagira ngo nta musore rimwe ngo aramfatisha ngo ikiganiro ngo nadaconze. Ntabwo ni iby'abapfubuzi. Ngo ni iby'abapfubuzi. Nguri kw'Imana ni iby'abapfubuzi. None se ntureba uzitegereze kamarade. Yesu. Ni umupfubuzi ubyiyemerera. None se wowe urabihana. Soneranye na kamarade. Kamarade umuntu apfubura. Ni uwamuhaye isombe. Ni rurumodo wawe. Oya. Niwe areberaho rata. Umusatsi wanjye ubona unyerera nk'uwa Kamarade. Inshuti ye. Reba yashyizemo ibirungo ahagenda. Oya ni nati. Ntiyasohoka mu nzu atabonye igisokozo. N'umusatsi wanjye hano ubwo unasokoje bawurebe. Ehe. Ntagusokoje bambe. Bagira ngo ibintu uzabizira. Reka twinjire mu mwandiko rero. Beni bakunde kwita Tiger ubu aka kanya yibereye Uganda. Igitaramo cya mbere nari nyirimo. Igitaramo byari bimeze nabi cyane. Byari bimeze bite? Ariko ngo ntago wajya haburamo udushya buriya kwa Beni. Nukuvuga ngo abanyamakuru Tiger B. Tiger ariko ni Tiger. Bamukubise miliyoni 20. Aravuga ati rero ariko ni miliyoni 20 ntago yazemera Tiger. Amadolari. Ntago yazemera. Mu Burundi uzi amafaranga bamuhaye? Atazemera se. Aya ntago bishoboka. None 20. Aravuga ngo turiya tumiliyoni turi yukuburana. Aravuga ngo ngewe mume 2. Mbe nzikenyereye. Oya nanone. 2. Noneho 18 muzishore mu batoto. Abasajya. Igose. Babe bamuhaye miliyoni 2 izi. Oya bamuhe 2 18 bazishyire mu bakobwa ariko baboneke. Ibyana birira. Ya. Birira? Biba bishaka kumu. Taki taki. Ayi. Nka bya bindi bakoraga kera Beni na Meddy bakiza mu Rwanda ariko bari abahungu barejije abakobwa. Ayiga. Mbega ambirase zabaga hari kugira ngo akwemeze ko ibishoro byiwe byashiriye mu bakobwa. Aravuga ati ribere narisimbije. Ariko nanone ngo ako kantu ngo nagashya kuri Beni ngo najya yibura. Ubushize yakoze ku gashanga atuma amashanga ashira ku isoko. Ku isoko none ubu ngubu ibere rinini. None reka ngo uriya mukobwa abonye afite ibere ringana gende step by step. Uretse gatoya. Yakoze ku ishanga ku isoko zishirayo. Akora ku mabere nk'umusitari. Mukanya nuza kubona ukabona ncitswe nkoze ku iri bere iri. Ndaba mfite urugero rwiza rw'icyamamare mbikuraho. Oya buretse gatoya nkubaze. Ririya bere wabonye yakozeho. Ryanganaga gutugereranyije. N'iryo uri kureba aho hafi. Ibyo byaba bijya kumera nka byawe ni buretse gato. Nyine iryo uri kureba aho hafi ryanganaga rite birangana. Iri rwo rwose urirebye. Ntacyo ritwaye. Nyine ari ririya n'iri ngiri n'iri n'iri. Noze nabwirwa n'iki ntarikozeho. Uremera ndikoreho menye uko nagereranya. None se irindi ryo waribonye warikozeho? Ryakozweho na Tiger. Nyine wabonye ringana rite? Cya Tiger cyitwa ngo iki? Nyine ringana gute? Ntago ntabasha kubigereranya. Reka kereka mbanje nkakoraho. Ngahuza na balancing. Urabona ririya ariko ririya barikozeho riri balancing. Uburemere bwaryo waburebera muri balance. Reka gukorereho. Oya, nige nagiye. Hakwamuretse gakuraho. Kwiyamyengera uko ngenda. Oya, nikoreho sha. Ase wagira wamuretse gakuraho. Arabiki. Mbabarira. Arabiki. Akandi kantu. Areta toha nawe. Ubwira akandi kantu. Yatoha bwa. Tiger B yamaje kubona utuntu two kwikwaza abakobwa. Tubimukorera fresh. Aravuga ngo nange amafaranga nzajye make. Ariko umukobwa ntaburemo. Asa abakobwa Tiger bunga baracyabishaka. Oya kankubwire je nawe. Uziko Tiger abakobwa dufite mu Rwanda. No akundwa n'igitsina gore. Hanyuma se nta nubwo ari ngombwa niyo yakiraho itike kwinjira. Kevin Kade arajya kurekura amafaranga ye. Ntabwo byashoboka. Ikintu cya mbere nashimira Ben. Usibye nawe n'abakade. N'aba Kevin Kade nabo ntibayashyiramo abakobwa barizana. Kevin Kade ntago ndamugeraho. Mubwire ukuntu Kevin Kade byamurenze. Akagera kuri standard yo gukubita hasi umubuno hafi kuwuca imitsi. Umubuno w'ikisi? Reka dukomeze. Wiwe. Reka tu aho kubitira hasi byayenze bitese. Ariko abana baje kubakira bambika ere idarapo mu bitugu. Wabonye imyambaro bari bambaye. Y'u Rwanda rya Uganda. Ya Uganda. Abana bareba ere ati ere. None sibyo ni. Noneho Tiger B amajije kubireba aravuga ati aka kantu ka ere kari kubikora. Afata akaboko ere. Ati ere ere. Noneho ushatse kuvuga ko The Ben nuza element arusha show ya mbere arusha hit The Ben muri Uganda. Ere uburyo uvuga ngo Tiger yafashe element ngabonye bamushagaye ngo ajya kumufatiraho hit ngo akazajya avuga ngo ere ikintu cyabaye abana bakoze igitaramo Tiger nawe akora imibiri. Yes. Akora show. None se ntabwo wowe igitaramo aricyo cyamujyanye. None reka tubwizanye ukuri. The Ben ni uwo kujya kuvuga ngo ngiye kugura abakobwa. Urumva? Nta gitaramo kitarimo abakobwa. None se bakora igitaramo abakobwa ntibazi kurya show? Abaza hariya ni komande. Ni komande waravuga ati amafaranga abe make reka abakobwa baze. Arufa reka tubijyanemo neza. Arufa. Buretse. Arufa reka tubijyanemo neza. Buretse Tayiga mu modoka ye. Akigera mu Basajya. Wabonyemo iki? Ariko ara no gukubita show, no gutwika. Wabonyemo iki? No gutwika hariya, no gutwika hariya, no gutera show. Wabonyemo Pamela arimo kwita ku ruhinja. None se buretse nkubaze hariya buretse Arufa tubanze tugendane neza. Sibyo? Ngo ni ibintu. Reka mbwire Arufa nako Arufa. Nimba Beni akoreye igitaramo mu gihugu cy'abandi, sibyo cy'abaturanyi, sibyo? Akareba akabona ko ari we umutumirwa mukuru. Ni gute nimba haje abanyarwanda benshi, ni gute atagomba kuvuga ati wenda reka ndebe umukobwa uri shine hejuru cyangwa uri up hejuru muri Uganda nawe nyine muri shehiti hano, kuko kugira ngo nanone nikurure n'abanyagihugu ba ntabwo yarebye umukobwa, yarebye abakobwa. Oya, babonye umwe. Oya, si umwe se bari kumwe mu modoka. Aha, oya, hari uwo mu modoka nukwe, hari uwo gusimbiza amabere. Hari ikibazo se ariko bariye barangije abarishije hiti nyine barangije bamukubita isutiya. Buri muntu muramisha ikintu kimushimisha. Bamaze kubona ko ibere riri mu isutiya ribangamye, bakuramo isutiya barazimukubita. Kandi umukobwa wamukubise isutiya bro, ni nawe uriya mukobwa yasimbije ibere. Amakuru urayafite neza. Ariko umuhungu kadasinziriye muravuga ibiki? Uriya mukobwa wamunagiye yaragiye gusubizamo isutiya se. Niwe wagiye kumukubita ibere gusimbiza ari rabi. Niwe Tayiga yarisimbije aravuga ati ndi igisamagwe, ndi Tayiga. Ararisama. Ari naga ibicu. Tayiga aravuga ati nakoze ku ishanga rikora hiti. Noneho nkwereka akandi kantu. None se ubwo nimba ari ibere rinini, ubwo abakobwa bafite amabere mato bo ntibagiye kubigenderamo? Ku isutiya bamukubise kuri stage ko batayikubise ere. Nyine ndi kukubaza. Ahubwo bamaze kubona icyo akunda. Bamaze kubona icyo akunda. Oya. Murangira Tseri yaravuze ngo imbeba yitegera kuki kubigikunda. Abahanzi bose baragiye barakora baratwika, hariho n'abakobwa. Ariko igitayiga kigezeho kubita igisamaga bagikubita isutiya y'ibirenge. Yaravuga ati isutiya ndayisubizamo. None se wabonye element we hataraje umukobwa wambaye akantu kagaragaza. Bariya nibo bari babakiriye, bariya nibo babakiriye. Wabonye video babakira? None se wabonye buryo element yamuciye amazi umukobwa bikageraho. Yaza kuba ari Tayiga ngo urebe agasamira hejuru. None ushatse kuvuga ko The Ben ari indaya? Oya ntago ari indaya, akunda abakobwa kurusha. Ariko nta mugabo udakunda abakobwa. None se element yanga abakobwa kuki atafashe uwo mugabo? Nuko bashitamushagariye. Nuko element ninde wambutse idarapo ere ni abasajya. Nuko bashaka kumwambika nyine ku kibuga cy'indege. Hanyuma Tayiga amajije kwipampa abakobwa. Umwami w'abagore arabireba arumva arasaze. Tayiga Diamond Platinum aravuga ati umuhungu ananze inuza. Ahita yipampa. Uri kumva? Ubu ngubu ibaze ko Diamond Platinum yari muri shooting na Bruce Melody. Yabona video y'abasajya akavuga ati ihi ino hit aha ndagiye. Kandi umuvandimwe nawe ku bagore ruraca imbisi. Yese aza Uganda. Atajyayo tuzakomeza dushutinga. Tuzaba dushutinga. Amakuru wari ufite. Rukumva? Ese avuga ati tuzaba dushutinga. Aravuga ati tuzashutinga ubutaha. Abakate video ya Bruce Melody amanuka ajya mu basajya aravuga ati aba bana ni sawa. Bari kumwe na Ben. Aramanuka bajya kuririmbana na Ben. Ariko ibintu uvuga harya bajyanye kuri stage ra? Atajyayo. Aravuga ati Musa. Boda barayi. Ntago naboda kubura mu gitaramo cyawe. Boda saba abamotari bo muri Uganda bo mu Uganda. Impamvu umuhungu yararebye asanga umuvandimwe nagenda akamanuka akagera iwabo Tanzania aramukoza hasi aravuga ati reka nze mere muri Uganda mwereke. Uri kumva? Mwere Uganda mwereke uko akazi gakorwa. Uri kumva? Yego. Ntawe uri gukina n'umuhungu. Yego. Umuhungu ari seriye. Reka urebe umusaza ikintu agiye gukora. Ubusese kugira ngo nanone Diamond abonereho Gutwika iriya ndirimbo barifitanye na Bruce Melody. None se Diamond se atwikira Bruce Melody? Diamond yaravuze ati aba bana b'abakobwa ngo marange kujya kwiterekana nkaririmba boda boda. Diamond ashaka yanaza ikibazo kimwe utagiye kubeshya. Kuri kunenga ngo Diamond akunda ibyana, tuvuge ko Diamond ari we muhanzi ukunda ibyana cyane. Diamond Diamond rwose yajya no mu byana, ushaka kumwica amutega ibyana. Yashaka se yanajya na stage ariko ukamutega ibyana. Nyine nawe nakubajije, ariko ibaze kubereka video shooting akajya mu byana. Wabona The Ben yari yamutumiye. Oya. Hanyuma ajya kuri tera ajya gushutinga ate yamutumiye. Ajya gushutinga gute se? Ahubwo we yabonye trending y'ibyana ati ahantu shooting tuzaba tuyikomeza. Ariko ngarutse kuri Diamond. Diamond abaye umutinganyi. Byatubabaza pe. Diamond ntago ari rero nimumureke ikundira ibyana. Diamond ntiyatingana rero. Kuko yumvisha uburyohe bw'abagore barenze umwe. Ase yajya gutingana habaye. Ni ikibazo ntago yatingana. Umusaza azi uburyohe bw'abagore barenze umwe. Uri kumva? Diamond. Ariko Diamond ntago ari uko mizi. None se abandi si babakunda, ahubwo wenda Diamond nuko abishyira public kubera ko nurutwitse uri. Diamond yaje mu Rwanda bwa mbere aravuga ati nzagaruka kureba abakobwa, aragaruka mu Biryogo mu Marange. Hari kubundi umusaza uramuzi. Umukobwa yigeze wumva yatwaye kuri yaraye wenyine se. Hari umukobwa yigeze ubona akora ku ishanga se cyangwa yaraye wenyine se. Uragira ngo mvuge ibintu bisanzwe nk'ubusana. Shiro uragira ngo mvuge ibya Eddy Kenzo na Uncle Austin Canal Olympic. Wakabimenye se nyine na Eddy Kenzo. Niyo mpamvu muri gushinja Diamond wenyine. Kubera iki? Eddy Kenzo yataye imodoka icyurwa na Bruce ajyana na Uncle Austin. Niyo mpamvu bajyanye abasereveri. Ariko niyo mpamvu nabajije ngo. Niyo mpamvu nabajije ngo n'abanyarwanda uraba. Nabajije ngo wumvise? Uri kumva? Abanyamahanga kubana n'abanyarwanda urabazi? Oya, niyo mpamvu je nabajije ngo. Kuki muri gushinja Diamond ko akunda abakobwa? Mutagendeye yuko wenda n'abahanzi muri rusange. Hano n'abahanzi tubona mu Rwanda kandi nabo bakunda se. Oya, gukunda abana ni rimwe no gukabya ni ibindi. Uri kumva? Rero reka natwe tureke gukabya ngo dushinje Diamond yuko akunda abakobwa, ahubwo twumve ko umusani wese yakunda abakobwa, ahubwo bikagendera mu gihe. Reka nkwereke nk'urugero, nta muhungu wagutereta ntagusabe ko bijya ku karubanda. Hari undi wagutereta akishimira yuko byajya ku karubanda. Sibyo? Si ibintu bibaho? Birashoboka. Na Diamond rero niyo character afite. Nimba wenda yumva ari kumwe n'umukobwa bigomba kuba ari kumwe n'umukobwa. So reka nkwereke, hari abahanzi tuba tuzi nk'urugero Tom Close wavuga akunda abakobwa, ahantu wigeze umubona akora ku mukobwa? Akora ku mukobwa? Akunda abakobwa. Wamushiramo? Nese ntago abakunda abakobwa. Nyine reba video za Tom Close. Nawe nakubajije ntago akunda abakobwa. Oya, iyo tuvuze abantu wari wabona akaraba abakobwa. Nyine ntago abakunda se? Ibyo ntabyo nzi. Akunda umugore we gusa. Oya, umugore we gusa yaba yaramushatse mbere aramwiremeye se. Nese mbere nta bandi bakobwa yari yaraterese. Yaraterese ariko niyo yabishyize. Tujye mu ndirimbo ziwe se, tujye mu ndirimbo ziwe se yatasha. Mu ndirimbo ya Tom Close uzi. Hari ahantu wabonye ko ara ku mukobwa. Tujye mu ndirimbo ayaririmbye mbere atarashaka. Nta hantu yakora ku mukobwa. Ntaho. Ntaho. Akora ku mukobwa. Naho. Ntaho. Yamuhagarara iruhande. Abantu batari comment mbwira yego. Uriya mukobwa bari ku mazi ntago wamukoze azamukoraho. Ni nka Knowless na wa muhanzi bakora darling ntago yamutakinze birenze. Nicyo gihe yari yarashatse. Yari yarashatse. Hariya barakaza mukoraho. Reka nkwereke. Bibarakazi niyo. Reka nkwereke. Nyine byo ndi kukubwira. Iki kiganiro reka tugihagarikire hano. Diamond abikora nk'akazi. Reka tugihagarikire hano. Tuzagihe kabiri. Tuzagihe kabiri. Bakoresha ya subscribe, like na comment. Kabiri yacu bayitegura. Ariko kugira ngo mushiki wacu nawe asoze meze neza, ndagira ngo atereho commentaire mo gatoya. Nkawe nk'umukobwa iyo ubonye akantu nka kariya cyagikorwa nka kiriya kuba star bagikorera ku mukobwa kuriya, wenda ukabona nta comment zibaye cyangwa se nta kirego runaka kijemo, ubibona ute? Baraza ari indaya ziba zabuze aho zifatira hiki, ziba zagize amahirwe. Rero kuvuga ngo ugiye kujyaho ngo uvuge ngo uyu mukobwa bararenze ihaniro. Ubu ni ukuvuga ngo bari abakobwa nabo baza muri show Hari igihe usanga atari n'abakobwa, ari abafiyemeri. Gushaka abagabo. Ari amafaranga. Si ngo wese waserevaga Canal Olympia watahanye na Eddy Kenzo yari guseriva muri Canal Olympia mu gitaramo. Ariko ubundi wowe ubikura he? Isango na muzika. Ubikura he nyine? Isango na muzika. Nyine wowe ubikura he? Aho hantu buri tuba turi ku muhanda ariko buriya nushaka amakuru uzature ku nzira. Bituye ku nzira twari twicaranye ku ntebe bro. Ubuse ngo nuko imodoka yatashye umushoferi yarayicyuye itahana n'iya Bruce Melody polisi ziherekeje umusa. Ariko wowe rero man, reka tugire kabiri, reka dushimire abantu badukurikiye kuri Feza, kandi tunababwira ko tugiye kujya tubana 5 kuri 5. Gahunda ni shire ibitekerezo byanyu uko mwifuza ko twabakorera. Ibi byose tubikora ku bwanyu mwebwe mudahwema kubana natwe mu buzima bwa buri munsi. Jewe ni Alpha Nyawe hamwe na Aisha. Murakoze cyane.